Abaraperi mpuzamahanga nk'abakicuri n'abandi. Iryo Ntabwo nabakunda. Baranyiba. Bari kukwiba. Baranyiba man. Hagarara hamwe nyine, hagarara hamwe ngo ufate neza. Amazira. Hagarara aho ngaho. Mpuzamahanga. Ngavuga ibyawe. Ndagute banyiba. Bagira ngo football kitere imbere, man, bareke ibintu by'akamenyane mu Rwanda. Ntabwo nimba koko turi umuturage, APR bazayishyira imbere, abana babashyire hasi. Ibi ntabwo tubishaka. Noneho igihe twavugiye tukajya gute, turabirambiwe. Reba ibintu tukiri ari gukora, umuntu w'umugabo ujya ufite ngo afite match, umusifuzi mpuzamahanga. Ntabwo ibintu turabirambiwe. Arutwa na wa mwana wazamutse, wasifuye mu shuri rya APR dukubita, twatashye twishimye. Ariko ubu ngubu dutumye n'umusifuzi, bro, badutesheje. Rayon Sport, reka nkubwize ukuri, mpuzamahanga. Ngambwira. Mwunganire mwaramu. Reka mufate neza. Ngambwira. Njye nakubwira ko nazavugiye kuri iyi mikoro. Yari umureyo. Nzatsinda gute, mpuzamahanga? Banyiba, banyiba we! Shaba Fabrice, reka mu butumwa aba basifuzi bakipe banayitsinze, ariko ntabwo nzatsinda, abasifuzi banyiba. Bivuze kera, none ubu bisubiyemo, baranyiba. Iriya penaliti yari kufura, amusifura arangiza cucuri, ntabwo isifura kufura, asifura penaliti. Bwambwira nawe, mpuzamahanga, nzatsinda gute? Banyiba, banyiba, ni amarira. Abariyo twe turababaye, bakomeje kutwiba, man. Njye ndatabaza, ndatabaza, ibi bintu ntabwo ari byo. Wenda umukuru w'igihugu aze atuvuganire, kuko muri Ibintu byarenze football urugero. nonyine hasigaye ikibazo, man. Football nonyine hasigaye ikibazo, kuko ntabwo nzatsinda, aba basifuze nka bakicyuri banyiba. Ni amarira mu Banyarwanda, nta Rayon, nta cyabaye. Abareyo turababaye, baratwebye, baratwebye, man, baranyebye. Uriya musifuzi cyucyuri ni APR, man, barimo barandeba, ndeba. APR dusindisha icyo muri cyo gashima k'abantu. Ngatubwire mbwira. Ikomeje kunyiba, kandi njyewe bakubwiye ko ngiye nkunda Rayon, nzakunda Rayon bayiba ngeze ryari? Reka nkubwize ukuri, man, nisiga irangiye niguriye, ngatanga nimero yanjye kugira ngo abakiriya banjye mu marange bangure irange nisiga. Aba basifuzi bakanyiba, bakanyiba, bagatanga penaliti kugira ngo banyibe tsindwe. Ariko Imana irahari, papa. Imana irahari. Urakoze cyane. Imana Fata chance. irahari, nta Turabibabwira. kintu nzaba, mpuzamahanga, mbabarira, nta kintu nzaba. Mvuye Musanze. Mucuri yambwiye ngo uyu munsi agomba gushimisha abajenerali, kananabigezeho. Yakubwiye ngo arashimisha abajenerali. Nshaka abasifuzi b'Abanyamaroke baza badusifurire. Mu Rwanda bagomba ngo gushyigikira ni Mukara. Mukara ngo Cucuri ngo agomba gushimisha abajenerali. Nje yayo niko yanyibwiriye. Na record ndazifite, ariko na record ndazifite. Cucuri ko agomba gushimisha abajenerali. Yarabonye batsinzwe birangiye, ahita abashimisha. Ubwo ni uko nyine. Abafana ba Rayon Sport bakaba bari kuvuga ngo umusifuzi yabibye. Imana y'amahoro, Rayon Sport, ibi bintu biba bibereye hano, ariko ntabwo ushobora byagiye gusa. Uburiye mubyizi mukwe ntakaba atagize. Ngibyo. Mari umubyizi, ahubwo twibwe n'abakiriya. None uriya musifuzi, Mubyizi twari twawubonye. Imisifurire turayamaganye, imisifurire, abasifuzi wacu.